akoresha nuclear. So ni byiza rero kugira ngo tumenye nuclear ibirimo noneho tumenye n'ukuntu ahubwo yadufasha mu gutera imbere. Niyo mpamvu twaje kwiga ibintu byinshi nk'uko mwabibonye muri mwaka ushize muri 2018 bashyizeho itegeko rijyanye na radiation protection kuko iriya radiation ni impact ya nuclear. Iryo tegeko ni naryo ryo ryashyizeho rura kugira ngo iba regulator kandi ikigishwa na International Atomic Energy Agency niyo global regulator niyo ishinzwe kugenzura ibikorwa byose birimo nuclear ku isi. Aho ngaho rero nanone tushyiraho andi mategeko twakoze ratification ajyanye na safety uburyo rwose iriya nuclear iba handled. Ngira ngo mwanabonye n'ubushize n'indi ratification ya convention ijyanye no kuvuga ngo ahariho hose haba accidents ku bihugu bitabarana uko International Atomic Energy itabara n'iki byose. Ibi byose no kugira ngo birinde impanuka yari yose ishobora kuba yawe. Ubu nuclear aho yarigeze yarimaze kugera ku rwego rwo hejuru cyane ku buryo nta kibazo na kimwe ushobora kubona. Aha ngaha rero niyo mpamvu twaje kuvuga yuko niba natwe dushaka gutera imbere muri ya vision yacu mu bikorwa byinshi bitandukanye tugomba kugira ngo turebe ukuntu natwe ubwacu twagira igikorwa icyacu. Akaba niyo mpamvu aha ngaha igikorwa cya nuclear rimwe mu kijyana n'aya mashanyarazi nuclear energy. Iyo nuclear energy iradufasha mu bintu byinshi cyane kuko ubu ngubu mu mashanyarazi ubu ngubu dufite mu gihe kiri imbere uko abantu bagenda batera imbere niko bakenera n'amashanyarazi menshi n'ibikorwa byinshi cyane bijyanye n'inganda n'iki byose. Ariko amenshi twayakuraga muri hydro mu mazi. Hydro yacu imaze gusa naho irangira kubera yuko uretse Ntaruka uretse Mukungwa na Nyabarongo ya mbere ubu tujya kujya kuri Nyabarongo ya kabiri nirangira amazi tuba dusigaranye ni yandi duhuriyeho na Kongo ya yandi tuzi ko dufite Rusizi ya mbere ya kabiri ubu ngubu tugiye kujya kuri Rusizi ya gatatu zazana megawati zigera kuri 200 noneho tukajya no kuri Rusizi ya kane. Niturangiriza aho ngaho nta yandi mashanyarazi tuba dufite aba mu mazi. Muri methane gas naho ntabwo dushobora kurenza megawati 300 kandi uburede tumaze kugera 26 za kibuwati. Ubu ngubu hari 56 ziriya za Shema plant uzongeraho wenda n'izindi 50 ariko urumva nitugera aho ngaho amashanyarazi yandi ajyanye na methane gas ntabwo azaba gihari n'imirasire y'izuba n'ibindi. Ariko uko inganda zigenda zitera imbere uko dushaka kugira ngo tuzateze inganda imbere kuko ubungubu ku bukungu bwacu zari ziri hagati ya 16-17% za GDP. Ubu rero noneho dushaka kugira ngo inganda zacu zitere imbere zizakenera amashanyarazi menshi cyane n'ibikorwa byinshi bizakenera amashanyarazi menshi cyane. So ni ukuvuga ngo rero ugiye kureba mu gihe kiri imbere tuzakenera andi mashanyarazi arenze ayo dufite kuko isosi yayo iragenda iba nkeya cyane. Niyo mpamvu rero tuzakenera n'aya ngaya na nuclear energy ku bijyanye n'amashanyarazi. Ni nayo twifashisha mu bijyanye no guteza imbere navuga gutubura no guteza imbere umusaruro w'ubuhinzi. Kuko umusaruro w'ubuhinzi biriya nibyo bikumira ziriya za pesticides biriya byose byonona ubuhinzi. Nanone kugira ngo byohereze hanze kugira ngo bigende bifite bwa buzima bwabyo kuva aha ngaha kugera i Burayi kugera mu mahanga kugera hehe nuko hagomba kuba preservation. Iriya preservation ni nuclear nta kundi kuntu wabigenza niko abandi bose babigenza ntabwo wowe wabwo utisinye ikoresha that means ntuzi exporting ntabwo uzari developing. Mu buganga muri health sector ubu se ko dufite ibyuma byose bikoresha nuclear noneho twebwe twavuga ngo ntabwo tubikoresha kuko niyo mpamvu twe tugomba kuyadaptinga kuko iradufasha mu kugenda dutera imbere. Kuri medical tourism aho dushaka kugira ngo abanyamahanga bashobore kuba baza hano mu Rwanda bashobore kuba baza kwivuza hano aho kugira ngo twe tujye mu Buhinde tujye South Africa tujye Burayi tujye n'ahandi turashaka kugira ngo baze hano. Kugira ngo baze hano ni uko tugomba gukoresha biriya byuma byose kabuhariwe. Biriya byuma rero akenshi bikoresha radiation ni kimwe no muri environment no muri industry geology mining n'ibindi byose ntabwo utayisanga. Icyo twasanze rero ibi bikorwa byose kugira ngo dushobore kuba twabikoresha niyo ntabwo twashyizeho yuko aha ngaha tugomba kugira ikigo kibikurikirana kikamenya ibi byose icyo bivuze tukagira ubuhanga tukigisha abanyeshuri batandukanye ubu dufite nk'abanyeshuri barenga 50 barimo biga kugira ngo bazadufashe kugira ngo baminuze muri izi areas
kuko cyane cyane twenda gushyiraho na Center for Nuclear Science and Technology. Iyo center rero izaba iri mu areas zose nguze kugira ngo igije neza tumenye neza uko bidufasha mu guteza imbere ubukungu bwacu. Ahanga rero bizadufasha ntabwo wabikora udafite ikigo cyihariye kibikurikirana. Ni nacyo gikora ubushakashatsi, ni nacyo kigira partnership n'ibindi bigo byo hanze. Iyi kandi na requirement ya International Atomic Energy, kuko niba mugiye gukora ibikorwa bijyanye na nuclear, requirement ni uko mugomba kugira ikigo. So twe turi member ba International Atomic Energy since 2012. Ubu ngubu rero ni ukuvuga ngo kugira ngo tujye gutangira kujya muri ibi bikorwa ni uko tugomba kuba dufite ikigo kibisobanukiwe, gifite ubuhanga, gishobora kuba cyamenya n'iyo materials ukuntu iba handle n'ibindi byose, ariko kugira ngo twebwe ku nyungu zacu zizadufashe guteza imbere ubukungu bwacu. So niyo mpamvu rero twashyizeho kino kigo kugira ngo gishobore kuba cyadufasha kugira ngo duteze imbere ubukungu bwacu nk'uko nabivuze n'imibereho yacu nk'Abanyarwanda. Ngira ngo muratekereza nuclear ko ari ikintu umuntu nka peteroli ngira ngo umuntu azana wenda n'iki byose. Ubu uko nababwiye ibikoresho turimo dukoresha ubu ngubu, nababwiye ko na biriya bikoresho ibi bya security mwabonye hariya hasi, ubu se wigeze ubona lisansi, wigeze ubona icyo ari cyo cyose, wigeze ubona ntuza? Ni ukuvuga ni ibintu biba bikoreyemo inside, icyo gihe bituma noneho ushobora kudetekitinga ikintu icyo ari cyo cyose. Waba udetekitinga umuntu ufite imbunda, umuntu ufite igikoresho kitemerewe, umuntu ufite ibi n'ibi, ni ukuvuga ngo biriya bifite izo mbaraga. Ariko ntabwo ari peteroli, ntabwo ari ikintu wacometseho n'iki byose, ni ku mashanyarazi ariko biba bikoreye ndani. Ni ukuvuga ngo twebwe tugomba kumenya, tugomba kugira ubwomenge, bikora bite, bifite ingaruka zihe, twazirinda dute? Ibyo rero niyo mpamvu turimo twigisha n'abantu, niyo mpamvu dushyiraho ikigo kidufasha kugira ngo kiduhe guidance y'ukuntu dukoresha ibikoresho byose. So ntabwo ari ikintu rero nguzane mu ntoki, no, ntabwo ari ibyo turimo tuvuga. Preservation ntabwo ari ukuvuga ni materials bazana iki byose bakavuga bati ibi bihingwa tugiye kohereza hanze, izi mbuto, izi n'iki byose, dore ukuntu bakora preservation zazo kugira ngo zive hano zigende muri Rwanda zijye i Burayi. So ntabwo ari ikintu, ntabwo ari myth. Niyo bavuga bati ibi ni ibi bakora nuclear plant, niyo ushaka nk'amashanyarazi n'iki byose ifite amabwiriza yayo na regulation zijyanye nayo. Niyo mpamvu tugira regulator hano mu Rwanda, tukajyana na International Atomic Energy ari nayo global regulator. Kimwe uranium, ibikoresho byose ibyo ngibyo na uranium n'iki byose ntabitaba ku isi ahantu henshi, ntabwo iri irahari ahantu henshi cyane, ibihugu byinshi cyane, ndetse no mu Rwanda barimo barashakisha kugira ngo turebe ko nayo yaboneka. Nta hantu itaba, iyo ngo nta shote gihari ubu ngubu. Ikindi cyo nakubwira gusa ni kimwe, ni uko mu myiteguro turimo dukora ni ukugira ngo tubanze tubone abantu babizobereyemo, ni ukugira ngo dushyireho ikigo kibidukurikirana kinakumaze gucukumbura ubwomenyi bwose tuba dukeneye, kinakora ubushakashatsi, noneho icyo kigo kaba ari cyo kidufasha kugira ngo dukomeze tujya imbere. Ariko muri ibyo ngibyo nabyo turimo turakora feasibility study ijyanye no gushyiraho center ya science, ya iyo nakubwiraga ya science and technology, nuclear science and technology. Iyo center rero turimo turakora feasibility study, turimo turaganira uburyo twayikora kugira ngo duhereye impuguke zishobore kuba zadufasha. Ubu ngubu turimo nibyo turimo dukora kugira ngo turebe ko twakora inyigo, nta kintu na kimwe tubikora tutabanje gukora inyigo yabyo. So ubu ngubu nibyo turimo rero kugira ngo turebe ko twatangira gukora iyo feasibility study izatugaragariza ibikenerwa byose kugira ngo bijye mu buryo mbere y'uko bishyira iyo center. Ikibazo ubajije ni cyiza, kuko ikibazo ubajije niyo mpamvu dufite umuryango umwe mpuzamahanga ureguletinga ibijyanye na nuclear aho bikoreshwa, niyo International Atomic Energy, kandi ibihugu byose ni members b'iyi International Atomic Energy. Noneho iyo ugiye kuyikoresha hari ibyo ugomba kubahiriza. Kimwe muri ibyo ni za ratifikasheni twagiye dukora zijyanye na safety. Izo rero ziketaringa ibyo wabajije byose, yaba ari impact ishobora kugira ku muturage, yaba ari umuturage ushobora kuza hano n'iki byose, yaba ari uko bikorwa, ntabwo ari ibintu upfa guhaguruka gusa ngo urakoze. Niyo area yonyine iyo navuga wenda udafite uburenganzira bwo kuyikora mu bundi buryo bwawe wenyine. Hari amabwiriza, hari amategeko, twese twasinye twakoze twakoreye ratification tugomba kubahiriza. Niyo mpamvu rero ahangaha nubwo tugira regulation yo mu gihugu, tugira noneho na regulation mpuzamahanga.
akabe nayo impamvu uretse iriya Chernobyl nuclear disaster ya Ukraine yabaye muri 1986 nta yindi yari yaba nta n'imwe yari yongera kuba kubera iki kubera iyo regulation ndetse imaze no kuba nibwo wongeyeho n'izindi za regulation cyane cyane zijyanye n'ubutabazi bwihuse n'iki byose no kugira ngo bifatanye so rero iri title regulated ku buryo byanafashije nkuko yivuze twe twanagiye no gusura inganda nyinshi cyane ubuzigezweho ndetse iyo igeze usanga ari home office ari nkuru uruganda twagiye gusura mu Burusiya ariko ntabwo amenya ko ari n'uruganda ni nkuko injira nko mu biro n'iki byose ubungu basigaye bafite uburyo buri modern bwo kubikora ku buryo risks zabaye nke zishoboka nkuko bivuga muri mu kwezi kwa 12 muri 2018 kwasinye amasezerano narasha mu bufatanye kuko nibo bazobere niba ari ku isonga bijyanye na area nuclear science and technology noneho n'umwaka ushize mu kwezi kwa 10 igihe nyakubahwa perezida wa repubulika yasuraga Uburusiya nabwo twasinye andi masezerano yo kugira ngo dufatanye mu buryo bwo kugira ngo dushyireho iyi center nuclear science and technology so ayo masezerano rero twarayakoze turaganira nabo kugira ngo turebe ukuntu iyi center yashyirwaho bitangijwe no kugira ngo dukore inyigo mbere yo kugira ngo iyo center ushobore kuba yubaka kandi kubaka mu buryo bugezweho muri modern abandi bo bagiye bagenda muri steps zitandukanye ariko twe twagezeho amahirwe kuko ubu ngubu ubwo bumenyi bumaze kumenyekana henshi ku buryo ubu ngubu izijyaho ari za zindi ziri modern zitari nka za zindi za kera so na risks zose ubona nta risks nyinshi ko umuntu ashobora kuba yavuga cyane cyane ibihugu byose ko tumaze gusinya amasezerano ajyanye n'uburyo bujyanye na safety n'uburyo haramutse ikibazo ukuntu cyaba handle aha ngaha rero turabona yuko n'ubuhanga bumaze kumenyekana yuko risks ari nke cyane so ibyo byose bikubiye amasezerano tuba twarasinye ku buryo niyo mpamvu twe tubikora very carefully ku buryo noneho ibigomba kubahirizwa byose tubikora kandi tukongera na bwa bumenyi bw'abanyarwanda ubu ngubu ari trend hanze mu bihugu bigiye bitandukanye kugira ngo noneho baze abari nabo gukomeza kubaka ubwo bumenyi kandi noneho tureba ukuntu iki gikorwa cyadufasha cyane cyane twarabiganiriye muri ya vision 2050 aho tuvuga tuti niba dushaka kwihuta cyane tukaba dushaka kugira ngo tujye muri upper middle income irenze ibihumbi 4 y'amadolari ku mwaka ku muntu muri 2035 tukongera tukazamuka tukagera ku bihumbi birenze 12 aha ngaha iyo navuga high income country aha ngaha turashaka ubukungu bwacu kugira ngo buzamuke cyane nuko tugomba gukoresha science na technology mu bikorwa byose turimo dukora kugira ngo tuyikore rero nta kuntu wavoidinga ibi ngibi kuko nabivuze yaba mu industry yaba mu buhinzi yaba muri health yaba mu zindi areas nta kuntu tutabikoresha ariko tukabikora dufatanyije na ya capacity iki kigo nacyo ntikizanafasha no kugira ngo kigishe abanyarwanda akamaro k'iyi technology iyo turimo dukora aha ngaha bizakora awareness no kugira ngo basobanurire abanyarwanda n'abanyarwanda bumve akamaro kayo muri areas nyinshi zitandukanye so aha ngaha rero bizafasha kuko twariteguye bihagije icyo kigo ubu ngubu kirashyirwaho na presidential order icyo gihe rero ibisigaye ni iby'abanyamategeko ubu ngubu nibarangiza ikaba gazetted icyo gihe nibwo ikigo kizatangira amasezerano twasinyanye na Russia mu 2018 ni ubufatanye ni intergovernmental agreement kugira ngo tuzagire ubufatanye muri iki gikorwa kijyanye na nuclear energy nta kindi gihari ni ubufatanye ayo masezerano rero niyo abanziriza ibindi bikorwa byose mugenda mukora ni ukuvuga nyuma yo gusinyana aya masezerano twaje noneho gusinyana n'andi masezerano n'ikigo cyabo gishinzwe nk'iki turimo dushyiraho gishinzwe atomic energy cyo bita Rosatom noneho kugira ngo dufatanye nacyo kugira ngo dushyireho center for nuclear science and technology kuva ku nyigo kugera ku kigo gishyirwaho ni ukuvuga ngo ni amasezerano y'ubufatanye muri corporation muri icyo gikorwa gusa nk'uko ubona ugira framework agreement n'ikindi gihugu ayo niyo twasinyanye nayo ahubwo aha ngaha ni ukuvuga ngo niba habaye nka accident nk'uko yabaye muri Ukraine bikaba affecting abaturage niwe ugomba kuba ahubwo amafaranga y'impozamarira urabyumva biratandukanye rero
ntabwo ari kiriya gihugu kiza kuguha impoza nta kintu cyabaye kandi nubwo cyaba aho cyabera n'iki byose kiriya gihugu ko ari igihugu gifite ibikorwa byacyo natwe dufite ibikorwa byacu kiraguha impozamarira gito kuko nta kibazo cyaguteje naho ubundi impozamarira itangwa kereka habaye nka accident kandi ikafitinga nk'abaturanyi urumva biba byumvikana ni nka compensation ni impozamarira nk'uko wabivugaga nangwa bikafitinga abaturage runaka ni nk'uko natwe iyo tugize icyo dukora ahangaha ari igikorwa cya leta kikafitinga abaturage definitely tugomba kubaha impozamarira ariko bitandukanye ahangaha n'ubufatanye bwacu narashe kuko n'ubufatanye mu kugira ngo dukore iki gikorwa tugikore neza nta kindi nta kuko nta kibazo waduteje cost ahangaha sinzi ukuntu najya usobanura ubu kuko tugiye gukora nk'aya mashanyarazi kugira ngo tuyongere tubone 100% access ni amafaranga menshi niba tujya gukora n'iki gikorwa nayo kizatwara amafaranga aho kugereranya cost n'inyungu y'ubuvandimwe initially bishobora kuguhenda ariko in the long run ntiwongere guspending amafaranga ariko initial cost ikaba nyinshi kubera ko urashyiraho plant nini niba ushyiraho iyo plant biraguhenda ariko icyo gihe niba uyishyizeho ntabwo ari ikintu wongera ngo ushyireho ejo bundi buriya no bigutwara igihe kirekire nta kindi kintu wongeye gukora yari plant kuko maintenance yayo ntabwo ari ikintu ni udufaranga dukeya ariko initial cost niyo igenda ikaba nini cyane niyo mpamvu icyo gihe nk'uko dusanzwe dukora indi mishinga yose ihenze ikimwe no kubaka airport ikimwe no kubaka gushyiraho amashanyarazi ikimwe no kubaka plants z'amazi ikimwe no kubaka n'ibindi byose bikorwa remezo ari imihanda tugenda dushyiraho nabyo birahenze niba ushyiraho gushyiraho ibirometero bitagira uko bingana by'imihanda ya kaburimbo nabyo birahenze ariko iyo ni initial cost ibyo tubikora nk'uko dusanzwe dukora n'ubundi mobilization y'amafaranga yo gushyira muri infrastructure zacu niyi nayo ni pati ya infrastructure ntabwo bihendutse rwose ariko nibyo tugomba gukora investment kugira ngo natwe tubone za benefits zidufasha icyo tuba tureba ni kimwe ni impact igera kuri ekonomi